nyuma yaho leta itangaje irushanwa mu mirenge igiye itandukanye bijyanye n'isuku isukura ndetse no kurwanya igwingira mu bana uturere twose tugize u Rwanda uko ari 415. BTN TV yasuye imwe mu mirenge igize akarere ka Kicukiro. Bamwe mu baturage ndetse bafatanyije n'abanyeshuri bahagurukiye iki gikorwa aho bagiye bakora ibikorwa bigiye bitandukanye nk'aho bakoze urugendo ruto cyane bumvikanisha ubutumwa bashaka guha abaturage. Ariko none umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro Mukandahiro Idaya yatangarije BTN TV ko ibikorwa by'isuku n'isukura ndetse no kurwanya igwingira mu bana ari ibikorwa n'ubundi byari bisanzwe biba muri uyu murenge, ariko ngo ikiri gukorwa ubu ngubu n'ubukangurambaga ndetse no kongera imbaraga muri ibi bikorwa kugira ngo iki gihembo babe bagiye gukana nk'uko abigarukaho. Uyu munsi twatangije ku mugaragaro ibikorwa byahariwe isuku n'isukura ndetse no kurwanya igwingira ry'abana ku rwego rw'umujyi wa Kigali. Ariko mu by'ukuri twabitangiye ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa 12. Byagiye rero bikorwa bitewe na gahunda buri murenge wabaga ufite. Uyu munsi rero mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kicukiro ni warutahiwe gutangiza ibi bikorwa. Ariko tumaze igihe dukora ibikorwa nk'ubu mu gitondo twakoze igikorwa cy'umuganda, wa kabiri twakoze igikorwa cy'igikoni cy'umudugudu twatangiye kwigisha ababyeyi ndetse turategura indyo yuzuye y'abana barimo si imyaka 5. Kicukiro by'umwihariko dufite amahirwe atandukanye nayo mu yindi mirenge, kubera ko ni umurenge ufite abaturage bafite imyumvire yigiye hejuru. Kandi nk'uko wabibonye muri gahunda y'urugendo, nk'uko wabibonye nayo mpamvu twahisemo gukoresha urugendo, wabonye ko ari urugendo rwitabiriwe n'abantu b'ibyiciro bitandukanye. Twari kumwe n'abamutwara sibo, twari kumwe n'abajyanama b'ubuzima, twari kumwe n'inzego z'umutekano ndetse n'abana bato. Buriya impamvu twashyizemo abana b'abanyeshuri ni uko ubutumwa butwawe n'abana bugera ku babyeyi batabasha kwitabira iki gikorwa, ariko by'umwihariko kuko n'abana no ku bigo by'amashuri tuzagenda tuhagera ni ukugira ngo ubutumwa bwihute naho bazaba bari ku mashuri, cyane cyane ikintu kijyanye n'isuku n'isukura kibashe kumvikana. Ikindi navuga, reka mbwire bagenzi banjye, ubwo turi mu mahiganwa amwe buri wese arakora iyo bwabaga, ariko mu by'ukuri iyi modoka nk'umurenge wa Kicukiro turakora ibishoboka byose kugira ngo tuzayegukane. Ntabwo natangira kuvuga udushya tuzakoresha, ni ibanga ryacu. Murakoze. Akandi hasinywe imihigo igiye itandukanye guhera ku isibo umudugudu ukazamukagera ku kagari, aho biyemeje gukora batiganda nk'uko byari bisanzwe. Iki gihembo cy'imodoka ifite agaciro ka miliyoni zigera muri 20 babe bakegukana, gukene ko nk'umwe mu mirenge igize umujyi wa Kigali rero bafite amahirwe, ngo dore ko n'ibikorwa remezo ndetse n'ibindi ngo byagiye bibegerezwa. Njye nari Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu wa gatanu tariki 9 z'ukwa 12/2022, urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU bitoreye komite isimbura iyari isanzweho. Ku ruhande rw'aba banyamuryango bavuga ko bishimira ibyo bari bamaze kugeraho, ariko nanone ngo amatora yari ngombwa. Itembagara Andere wari usanzwe uyobora urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU niwe wongere kugirirwa icyizere. Hari ikintu aba banyamuryango ngo bongeye kumusaba. Urebye hari byinshi byo kwishimira, kuko urebye ibikorwa bimaze kugerwaho, hari abagiye bubakirwa kubera ko bagize ibibazo by'ibiza ku mazu yabo, hari abo bagiye bafasha batakaje imiryango cyangwa bagize impanuka mu kazi zibabayeho ugasanga barabafasha, ndetse n'abandi batakaje ingingo zabo bagize ubumuga butewe n'akazi. Uyu mwanya turishimira ko abayobozi dufite muri NEB yacu, abenshi ari abacyuye igihe batangiye ubuvugizi ku baforomo n'ababyaza bakora umwuga. Ariko uyu mwanya amatora turimo gutora turumva dufakasinga cyane ku bantu bakora ubuvugizi, ku bantu bakorera mu cyaro, kuko usanga ari bafite ibibazo bitandukanye cyane cyane ku bijyanye n'imishahara na n'uduhimbaza munsi tugenda tuboneka hirya no hino. Opportunity abandi bagira akenshi ntabwo twunze kubageraho. Iby'amasaha urebye kuba imiterere y'akazi kacu, ibintu by'amasaha nyine nabyo usanga arya bigongana. Icyo twishimira cyane cyane mu buryo buri rusange, naho umwuga ugeze ukura ugereranyije no mu bihe byashize, aho mu bijyanye na education ubona abantu bagenda bongera ubumenyi ndetse bagakora ibintu bishingiye ku bumenyi, apana gukora ibintu bishingiye ku myumvire y'umuntu
itari evidence based. Ya rero umwuga uragenda ukura. Ikindi cya kabiri na recognition y'igihugu kigenda kigira uko iminsi igenda izo kigombije kwibandwaho nk'ubuzi nk'uko bisanzwe n'ubundi biri mu nshingano za RNMU ni kijyanye no guteza imbere umwuga ndetse n'imibereho myiza y'abanyamwuga cyane cyane hitabwa mu bijyanye n'amasarere cyangwa se mushahara aho ubona harimo ikibazo cy'imishahara ugereranyije ni n'ibiciro biri ku isoko Gitembagara Andre wongeye gutorerwa kuyobora urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU agaruka kuri iki gikorwa ndetse akanavuga ibyo bari bamaze kugeraho n'ubuvugizi akomeje gukorera abo banyamuryango ba RNMU Kubijyanye rero n'ubuvugizi twakoze ubuvugizi ku byo bitandukanye twakoze ubuvugizi ku byaye na horizontal promotion ubundi horizontal promotion kera abaforomo n'ababyaza kimwe n'abandi bakoze kwa muganga ntabwo bigeze babona izamurwa mu ntera ntambike kandi buryo ukuri ni itegeko rya rihari kuva kera muri 2010 icyo rero twaragikoze kandi cyarabayeho gusa muri iminsi corona huziye bisa nk'aho byari byahagaze ariko n'ubu turatora ko uvugizi kugira ngo abaforomo n'ababyaza bongere babone izo promotion twagiye dukora uvugizi kubyaye na condition de travail kandi mu byukuri twonese zo travaye zageze zamuka ariko nanone turateganya gukomeza gukora ubuvugizi cyane cyane kubijyanye no kongera imibereho myiza y'abakozi aforomo n'ababyaza kongera ubuvugizi ku bintu bijyanye n'umushahara umushahara dufite ntago ujyanye n'igihe na gatoya kongera ubuvugizi ku bintu bijyanye n'amasaha y'akazi abandi amasaha y'akazi abaye hafi 40 twe turacyakora amasaha arenga 60 kandi mu byukuri amasaha ntago tuyahemberwa icyo tuzagikoraho uvugizi muri imanda ikurikiraho ikindi cya gatatu tugomba kongera uvugizi kugira ngo agaciro k'umuforomo n'umubyaza kagaragare muri societe muri community organization ikomeye ifite ikintu cya sustainability muri yo cyo ni kimwe ikindi cya kabiri no organization ishingiye kuri demokarasi amatora yashagenda mu buryo bwiza dufite abantu baduhagarariye batorwa na bagenzi babo ku rwego rwa centre du centre hasi kuzamuka kuri rwa district ukazamuka kuri rwego rw'igihugu kandi abantu bose baratorwa bisobanuye ngo ni organization iri sustainable mu buryo bwa democracy mu buryo bwa leadership na governance uretse icyo ngicyo none twagezeho navuga yuko mu minsi yashize mu myaka ishize twibanze cyane mu kuzamura ubushobozi bw'abanyamuryango mu bijyanye n'akazi bakora cyane cyane icyo twita CPD ni continuous professional development guha abanyamuryango amahugurwa ahoraho kubafasha gutera imbere mu bijyanye n'akazi bakora nk'ubu ngubu mu myaka 5 ishize twabashije guha amahugurwa abakozi bari mu kazi baforomo n'ababyaza bagera ku 600 ariko ku buryo bw'umwihariko bwa RNMU twatanze abaforomo bajya gufasha hagera hafi ku 200 urumva iyo ni achievement ikomeye cyane RNMU igizwe n'abanyamuryango basanga 10,000 ariko nanone bagakomeza kugenda bakora ubukangurambaga kugira ngo n'abatariyandikisha babe bakwiyandikisha bakomeze guteza imbere urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Indaya ahubwo ni indaya zahatoragura mu muhanda hose Ni indaya gusa. Umubyeyi witwa Dusabimana Christine ushakanye n'umugabo we witwa Ukumutima Uyazi basezerana imbere y'amategeko baza kubyarana abana bane ngo gusa uyu mugabo akazajya hohotera uyu Dusabimana Christine uyu mudama abonye inkoni zimurembeje ngo ahitamo guhunga uyu mugabo ariko abana basigira uyu Jean de Dieu nyuma akajya yumva amakuru ko abana bafashwe nabi ndetse nabo ngo bakamuhamagara bakamubwira ko batajya barya akanabacyuriraho abandi bagore ibyo uyu Dusabimana Christine ngo byaje kumubabaza ngo aza aho bari batuye mu kagari ka Nyarurama mu mudugudu wa Rebereho mu murenge wa Kigarama ngo araza atwara abana be uko ari bane ngo gusa kuva yabatwara ngo uyu mugabo niyigeze abishyurira amashuri kugeza n'izi isaha ngo aba bana bakaba batari ku ishuri nk'uko abitangaza Nari ntuye hano mu mudugudu wa Rebero mbana n'umugabo tugiranye amakimbirane nza gutandukana nawe ndagenda ngiwacu abantu bakajya bambwira yuko abana bamerewe nabi ngaruka mu rugo kubafata ngarutse kubafata rero none abana barabirukanye ku ishuri yarankubitaga dere n'igikomere ngiki cya mbere ibindi byo ni byinshi biri hano ku mubiri yarankubitaga akamari icyumweru atari yataha hari n'igihe yigeze kumara ukwezi atari yataha
yarankubitaga bikaze aha hose hakarema isoko abantu bose bakuzura murebo ko ntibirahure yabigije murebo ko ntibirahure byabaye nahari inyuma buriya nta kirahure na kimwe gihe kibamo tuba gutya ku musozi nyine indaya ahubwo ni indaya zahatoragura mu muhanda hose ni indaya gusubara mpamagaraga ngira ati mama ati papa yaraye twaraye tutariye nese byagenze bitati twaraye tutariye papa yatashye mu gicuku saa 8 ati kandi yatahanye n'umugore uyu mubyeyi akomeza yifuza ko uyu akumutimu yazi Jean de Dieu ngo yakwishyurira aba bana be amashuri nashakaga nagira ngo mumvuganire uburiya mugabo bashe kwishyurira abana amashuri bwe mubabaga mu gipangu cy'uyu muryango basobanura iby'amakimbirane yabo ndetse n'uburyo uyu mubyeyi ngo yaje kuza guhunga uyu mugabo yaranakubiswe cyane rwose agenda yanaviranya amaraso nzego agera igihe nyine amujyana mu buyobozi agira ngo baranamufunze ahita agaruka we yahise agaruka twagiye kubona tubona yahise agaruka aravuga atubundekuwe n'urukiko ubwo uyu nguyu yari yaraje ahangaha agira ngo yegera abana muri icyo gihe bari baramufunze mu kuza umugabo yaraza asanga uyu nguyu arahari ahita amusanga mu cyumba mu kumusanga mu cyumba nibwo yaragiye kunya kumukubitiramo uyu nguyu ahita asohoka yiruka mu gusohoka nyine agenda asize abana nyuma abana bakajya bamuhamagara akamubwira ati twabwiriwe tugiye kuburara rimwe na rimwe nanjye nkagira icyo mbafasha hari icyo wenda mbarushije mwahereza abana bagateka BTN TV yifuje kuvugisha uyu mugabo w'uyu mudamu gusa telefone ye tuyamagaye dusanga nagiri ku murongo kugeza ubwo twateguraga inkuru ariko bizihiwe Eugene ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyarurama yadutangarije ko iby'iki kibazo koko bakizi ariko ngo bagishakiye umuti kugeza izisango basabye uyu mudamu kuba yazana abana kabere ku mugabo ngo dore ko umugabo avuga ko atakwishyura amashuri y'abana atabona Wende nayo mpamvu rero no kuba abana umugore yarabatwaye umugabo akavuga ati njyewe ndemera kurihira abana ariko umenye naho abana banjye bari umugore nawe ati nzakumvisha uzabona nta n'umwana uzabona mu isura rebye buri umwe afite uburyo ashaka ko ikibazo gikemuka n'undi akagira uburyo ashaka ko gikemuka umugore twamusabye ko yazaza n'abana noneho tukabahuza n'umugabo bitari ibyo kuvuga ngo niyishyure amashuri gusa ariko byibuze n'umugabo intimba afite baravuga ati yantwaye abana twabyaranye ahubwo ni yeru urambwire ko tutababyaranye uyu mubyeyi avuga ko nyuma yo gukorerwa ihohoterwa ngo yaje kujya gucumbika mu karere ka Muhanga ariho we ndetse n'abana be bane bari ariko nanone uyu mudamu akavuga ko ibintu byose yari yarasize mu nzu yaba matera ibyombo ndetse n'ibindi ngo yasanze uyu mugabo yarabigurishije ariho ahera asaba ubuyobozi bw'inzego zibanze kuba bwakwinjira muri iki kibazo yagurishije matera agurisha ngo n'ibyombo n'amasafuriya n'amabase byose yaragurishije Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali